Umwana yarwara akarwazwa n'ibivuzo. Uriya mukire nawe mfite, mwaza mukantabara koko ko umwana wanjye agiye. Mana, ndabigenza nte? Ndazibandwa nzerekeza hehe koko ko umwana ariwe nari nsigaranye? Mana yo mu ijuru, ko ari wowe wo kundengera we, ndengera Mana yanjye, dore umwana wanjye aragiye. Ariko Mana, ndabigenza nte we? Ayi! Ndi kubona ibibindi byiwe bimenetse, noneho ubu kuko ndi buze kumukira. Noneho ndapfuye noneho. Navugaga ariko byagenze kuriya gusa, noneho ndapfuye noneho. Bisa no ko nta n'umuntu n'umwe uhari ngo aramfasha. Kaniye nanjye mve kugenda wenda. Ari hariya. Sha, sinzi ko ndibuze kumukira pe. Sha, noneho na ka kajumba nabonaga, sinzi niba ndibuze kongera kukabona. Iwe, noneho aranyica, sinkoni ndibuze kurya. Umva se. Shaka igisheke. Wambabariye kuko mwinginze, umuhungu, ko mwinginze, wambabariye kuko kari imbabazi. Nese ngufashe iki? Basi do, iki kibindi nicyo mvomeshaga kwa bosi nyine kwa Mahame, none ndanyereye ikirago do, ndanyereye ikirago. Ndi kugira basi umfashe ikinsudize gikomeye. Ako nakoraga ibintu byamenetse ikirananirara. Oya, ntabwo ari guca ikibindi. Anda reka kugumbye ngo ufashe, none ushaka iki? Ushaka kugira ubyikorere. Nibyo nakoraga ibi. Okay. Nze nzane. Uretse ariko udakora mukakimenera. Harimo n'akandi. Kanda agashira hamaze kuzana igikoresho. Siga inkweto hano. Ba wicaye aho ndana. Aha, kanegereze ndebe wenda hari ikintu yamfasha. Noneho Mahama aranyica, ni ukuri kw'Imana, ibyo nibyo se koko. Na cya kijumba nakoreraga basi nakiriwe, ntabwo nzi niba ndibuze kukibona. Mahame none aranca umugongo, mperuka nkubitwa nta kintu nakoze, noneho namumeneye ikibindi ni nacyo nakoresha, sinarahita nyirukana. Mana yanjye, ubundi ubu buzima kuko nzabusoza ryari? Sha. Sha, ndabona ubu buzima. Nase ko ntari nsanzwe nkuzi, ubundi wanyu ni he? Imbazi iwacu abana harimo ibibazo, iwanyu ni he? Jya muturanye n'abantu. Bamugani nyifashirize nigendere. Icyakomeye. Ariko nyine tubireke. Mwese ubwo urahita usubira kuvoma cyangwa se uzabura naza n'ejo? Ndabanza njyane nyine nyereke, njye kugisha bosi nyine. Urushane mu busa. Ubu hari ahantu ndaje gusaba amazi, hari ahantu hari amazi mabi y'ibirohwa, naho ndajya kuvoma. Ujya mwebwe n'abanyamurwanda muraturanye cyangwa? Iyi ni hafi yaho. Si nyamurwanda buriya na ba Nyambibi bakuhoraga barapibikira mbaga bari guhora bararwana. Wakivanga mu by'umugore n'umugabo se wa muntu. Okay, ndabona kirangiye nanjye kanjana ibisheke ntinze, mama wasanga nyirengeje. None se wowe uwande? Yandenze imyugariro. Wowe uwande? Twamaze duhuye wamaze kurugeza iwanyu, none nicyo na ubu uretse kibanza cyumva. Cyane, urakoze, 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 urakoze pe. Wabureka kikuma none hagera utarumenekera kimwe, ibisheke byo ndabigezeho bikiri ibisheke. Ni ukuri pe Imana, urakoze. Wabyanika izuba aya masaha urabigezayo. Aha kandebe nimba ndibuze gukira. Ingata najanye yaguye mu ruzi, ndi kwikoreza inkweto niba ndakandajyana mu matovu. Urakoze, nda tuzahura narakize, ubuzima ntabwo ari bwo waranywa nzahura. Ibyo bintu ukazakira ari nkanjye hano. Aha wenda si Mahame, kandore ndebe wenda Mahame nshobora kuba ndamukira, ariko uriya muhungu aragahora mugabo nturishe, nzanamwibariza n'izina ayigamana we. Noneho ndapfuye apfe kugira. Cyo rero noneho akumira ni amavunja, mwaguye mu bitagira agahungu. Ubwo se icyo uzanye ni igiki noneho? Cinjira mama, injira nyiramwiza. Ererererere. Mwaguye mu bitagira agahungu. Ubwo ikibindi cyanjye urakimenye, uzaniye ibijonjo. Ubwo si byo bijonjo ndabimaze iki? Ubijanire nyoko abigutekere. Umva, vraiment ibi byo simbyihanganira. Mahame nawe agomba kuza hano. Umva, ibi byo sibyumva. Waguye mu bitagira kugira agahungu, ibi bijonjo byikora, bijane nyoko. Iyi mvura igomba kukunyagirira. Icya mbere, ibi byo biragaragara n'umukoresha wawe ariwe Mahame murakifatanya iki kibindi cyanjye kukireka. Ntugomba kurya ibiryo, nturahembwa, urukunyumva? Iyi mvura icara aha ikunyagirira aha ngaha kandi bigiye kubibwira sobuja, sobuja nawe azareba. Ubu si ibi naba ndi mu mikorere? Ubu naba ndi mu mikorere? Ntabwo mwaje mutazi ibyo mukora, mwaje mutazi ibyo mukora. Umva, icaraho, iyi mvura yakunyagirira, ntabwo nafatanya nawe kunyagirira. Byose uri kuntera irega, wintera iseseme, wintera igihe, iyo ntabwo niyo nyagirwa aho. Ntubyarire mu nzu, ntubyarire mu nzu. Ntabwo n'imvura ko yaguye ma. Niba nyuke ubundi mbaza mwanegetse mwigize ntuzi ntakoreka ngo nimushobore gukora vuba. Iyo mukora vuba iki biri kubanyagira ko naje biri gutuma inkota. Kandi uduhe n'amafaranga. Amafaranga uyu munsi nta mafaranga murahembwa. Muzi ko twacanzuye, manzu nyuma twaracanzuye dusanga imikorere yanyu muri ino minsi ntabwo ihwitse. Umunsi amafaranga azasubiraho tuzabibabwira, ariko ubu ngubu mugiye guhembwa, mugiye kunywa ibivuzo. Ko mwaradutora. Nimurangiza muno harimo n'ibijumba. Mwaradutoraguye, bwaduhe vuba, si byo uraduha twirire. Ariko muraduha n'ibyo kujya kugaburira abana bacu. Abana banyu sindabishingiye, ndishingira imisuri. Ibyo uragira nyine twirire, byari ukubaje. Ntabwo ndava muri nk'ibicucu. Niba ari twe twanitse ibitugu tureba ibicucu. Mbese ubu imvura nta rimwe mutumye tuyaje. Tuzana ibyo urazana. Ubundi ko uhembwaga 100 ntunagure n'umwenda wo kwambara, ubundi iwe ibivuzo byose nabyinywera ubundi. Ndashaka. Nkareba ko ndajyana. Menya ko ari uhembaga byinshi dore batandusha. Andura rwose. Nagize igifatitse igikosi. Ubwoko rwicaye inyuma. Fata se. Ngenda nywera mwibasa. Kanywa aku. None ubwo ruhanga rumeze nk'urwo. Wagira ngo babaga bagutereye. Ugira ngo niyo mpamvu intoki ziri kukuva. Byoca bite ko ari amahane mbese niyo mpamvu intoki ziri kukuva. Mwabikoze kandi ko ntacyo wambaye. Fata mu ntoki kawe ndabacika. Igisate by'umwe ntugiye kujya n'iryane. Asoni kakuvuna umuheto. Umuntu ajana arabiruhagira. Akazi nakubure. Waye iki? Njye murama n'utunini tw'inzoka no ibi bijya ntabira dukora. Ushaka bikwice bati. Ajya ngo umwana wagize ati. Yabe yapfaga. Kuko nta mfite umwanya tukaza kumuhamba ejo. Data ari kubanyagiza nubwo mubona gahunda tuzayabaha n'ikinini we. Yari twagenda tukamujana rumpagaze impande yo gushaka ikintu. Ndebera kwa musonga mana we rwamenye ca kitu. Sana kahure n'amaci. Ese ushaka nawe bivuze. Usibye n'ibivuzo nta kintu uzongera kubona hano. Kandi ushaka gukora. Ese maha kumpaye byo. Ugomba kwitabira. Uzararibwa ari gukorana natwe nta kintu arya. Akore mu mavi. Wakora utari. Ejo bundi nabwo wari ugiye kukimeneramo ndamaze nshake nzabeho gutya. Yewe. Si byuzuye ushaka si ibindi. Ninde utariye? Barankongeza wakicucu. Uruntu wajya abana na ruruzi. Nanjye nyongera ibyo byose si bisigaye urabimara. Utazi nzabahemba ikimoka hembwe ngo nyine. Twaruzakiwe twaruzakiwe. Uretse ibyo bindi uraduha wabikora tukagenda. Ukundaga amakoroni, ukundaga amapfuruka. Nkunywesha umunwa. Nubundi kuko umufuka nagukoreye wagushobora. Ngwe bunwa bw'abagore ngwe mapfuruka. Anda mapfuruka. Uramanitse n'icyakora. Nanjye murasimbutse. Ndamuheka winyotsa sha. Urasimbutse kandi umenya ryabanga. Hari umaze guha. Impani njyewe. Urasimbutse kandi umenya ryabanga. Uwo mwana. Ashaka. Urabona ko nsimbutse buriya utangiye gukunagiza. Uwo nta kintu nzigera nguha hano. Ubimuhaye nabimenye. Ugasuzugura usugira nda. Ganira. Ubu umwanzi wanjye gukara. Mwerezani. Nibwo sinjya usigaye hano. Kanze ngubebere mu mugorora. Umeke kuko n'ubundi wazimbaga. Nasiwe kumuhaje sini. Kandi sha umva nkubwire. Uracavunika. Mwahora. Ndebe. Ko kincitse wambitse cyane. Umwana rw'abahagara umeze nk'urume. Noneho rero musa n'abarangiye mwese. Ukuntu gahunda iteye. Muzabihembwe ejo. Umururumba kwanyu ngo gutuma kudakora. Ukuntu gahunda iteye rero y'ejo. Ni ukuvuga ngo gahunda iriho. Mubonye ko amabuye mutwaye gatara ko nta ngo harangire. Mugomba kubyuka saa 9 z'ijoro. Saa 10:15 ku buryo uwanyura arabageza hanze. Iriya garaviye urabona ko twatwaye amabuye na biriya bice by'amatafari. Ariko ubwo ntabwo ndibuze. Nani Yesu cyangwa nawe? Gaho urebe yuje. Urebe yuje. Waba wakora utari? Urebe yuje nyine. Wakora utari? Ejo wongere urebe ko nabwo urarya. None nyumva wakicucu. Niyo mpamvu uguraga imyenda. N'umugore utubahaga yanga ikinyabupfura gikeye. Saa 10:15 uwa nyuma bakandagiye aha ngaha. Iragaraviye. Amabuye kubera yashizeho ntabwo amatafari. Iragaraviye. Isaha imwe mwigejeje aha ngaha. Weho buri bibazo wanteje nje n'amabuje ubwo nta nubwo turakiranuka. Mu gitondo navanga duseguranye buriya nabona kino kijaju canga. Urebe ibintu arankore kandi ari mwe mu biteye. Kiba yanakwica banatwara undi mukoresha. Nimwe musigaye rero mwaje mureka kumusimbura. Muje murangaburira neza gose. Urakugabura neza se hano ni warigiriye. Hano ni muri World Relief. Ko mba nakoze mwa Umva mbabwire, mwe mwaje hano gupagasa, ntimwaje hano ntabwo ari kubitaro. Waje kwivuza ibyo byacu ku neza. Reka tukusaba ikintu kimwe. Ziba! Ziba! Muhaguruke munata, haguruka. Ko babigwaye guhenda babisubije ngo bigende. Bareka kukuzimbora nyuma. Sohoka ka. Okay. Irameneka. Mwahaguruka na muri kora telefone. Musohoke. Ta. Ta. Nasi bikoze tu. Bikwase dakosa abantu. Muja murahembwa mu kisi mu bitaro buri wese aje aracitaba. Urabisigaranya ni wowe. Muracitaba muzacibahembye ntago ari twe. Muzacibagirwa nta nubwo azarya. Wanjye nasize aryamye kuko acitse umukunda asanga agihari. Kigeli, mwana wanjye, ihangane mwana wanjye, ihangane dore akaraka nakozeho bampaye utuvuzo. Ihangane, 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 ihangane mwana wanjye, mwana wanjye. Ihangane usome ko tuvuze. Mwarikurukira. Ihangane, ihangane mwana wanjye. Ihangane. Ubu se ndamugira nte koko ngaho basi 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 ngaho uruma ku iki kijumba turebe. Ndamugira nte. Mwana wandengera umwana wanjye andengera koko. Ko ari we mfite gusa. Ayiganyira ibihe mana we. Mwana wanjye ihangane. Umwana yarwara akarwazwa n'ibivuzo. Uriya mukire nawe mfite mwaza mukantabara koko ko umwana wanjye agiye. Mana ndabigenza nte, ndazibandwa nzerekeza hehe koko ko umwana ari we nari nsigaranye. Mana yo mu ijuru ko ari wowe wo kundengera we, ndengera mana yanjye dore umwana wanjye aragiye. Ariko mana ndabigenza nte we.